gutangira muri uyu mwaka w'imikino wa 2021 2022 amakipe yari yemerewe gukina abakinnyi babo mu ngo zabo ndetse agasabwa kwipimisha buri masaha 24 imbere y'umukino bikiyongeraho kuba bayigize barikingije mu buryo bwuzuye COVID-19 kuri wa kabiri tariki ya 4 Mutarama 2022 nibwo ishyirahamwe nyarwanda ry'umupira w'amaguru Ferwafa ryagiranye inama n'amakipe y'icyiciro cya mbere n'icya kabiri babwirwa amabwiriza amashya yo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 muri iyi nama yabaye abenshi bagaragaje kutishimira aya mabwiriza bavuga ko bigoye kuyubahiriza ngo cyane ko shampiyona itangira bitari mu ngengo y'imari amakipe nka Rayon Sport na Gasogi United nibo babimburiye ayandi makipe kwerekana ko batazakomeza shampiyona mu gihe aya mabwiriza agoye gutya yagumaho ku murongo wa telefone Radio TV 10 twagerageje kuvugisha amwe mu bayobozi b'aya makipe Perezida wa Gasogi United ariwe Kenisi ngo ntibazakomeza shampiyona muri izo kondisiyo yawe kimwe n'abagenzi banje benshi turabona ibyemezo bikatwemera ko dukomeza shampiyona cyo yacu ni uko tudashobora gukomeza shampiyona muri izo kondisiyo no kumva ubusa bw'abanyamuryango ko tubona ko abakinnyi b'umupira nk'abakozi banje n'aba gukora ingengo ntibagukeba buri masaha 48 kandi ubona n'abantu benshi cya kabiri ni uko mbona covid atari umwihariko w'abakinnyi b'umupira w'amaguru gusa kuko simbona rero ingamba zari ziriho n'ubundi nazo zari zikomeye kandi ari ziza yumva rero twakomeza kubariza kama ko byari gisanzwe abarwara bazarwara nubwo bajya muri dogo bazarwarirayo kandi uwo banarwaye bari muri dogo byaba bibi cyane kuko bose bakwanduzanya ko bari hamwe hari abasifuzi nabo bararwara kuki batabashyize mu kato ngo bajye muri dogo kandi abari abagize nabo bazahura nabo bose bari mu kato bo barabafata ngo nabo bakwiriye kubashyira ahantu bakagumamo yewe n'abakozi ba Ferwafa nabo bashyirwa ku video bakajya hafi buri kimwe cyose n'abanyamakuru bakajya hafi urumva ko byaba ari ibintu bidashoboka ku ruhande rwa Rayon Sport ho ngo barangije kwandikira Ferwafa bayimenyesha ko bitakunda ko bakomeza shampiyona kubera ikibazo cy'ubushobozi cyane ko imyaka ibiri ishize shampiyona ikinwa nta bafana kandi ariho bakura amikoro uyu ni Jean Paul Nkuru nziza umuvugizi wayo Rayon Sport position turiho urebye ibyo basabye kuko cyo kimwe n'abandi nk'uko babikubwiye biragoye rero twe twandikiye Ferwafa tuyimenyesha ko bigoye ndetse nta bushobozi bwabo ibyo twabona bityo mu gihe nta gihindutse twe tutabasha gutunga ikipe muri camp na situation turimo naho ikipe ikura muzi mu bafana bataza kuri stade imyaka ibiri irashize cyangwa se twabasubije ko twebwe tubona bigoye na Rayon Sport tutashobora gukina tuba muri camp tunipimisha buri masaha 24 twavuganye kandi n'umuvugizi wa Kiyovu Sport Omar atubwira ko kubahiriza amabwiriza ari ibintu bigoye cyane n'amabwiriza twakire nk'amabwiriza agoye cyane ku buryo kuyubahiriza ari ibintu tubona bigoye urebye ubushobozi bisaba ikipe yaratangiye shampiyona bageti yaramaze kuyisetinga wajya ku ijoro ya 10 akazamo ibindi byiyongera kuri bije kandi bitateganyijwe kandi byinshi cyane none hafi mu mateye byari bisanzwe ntabwo twe twarabishobora none byashyizeho tutabishobora rero twafashe icyemezo ko tutabishobora ikindi kandi mu mupira w'amaguru bibaza impamvu y'izi ngamba zikakaye zidahura n'ubushobozi mu gihe mu masoko haba umuvundo ndetse n'utubari tukaba dufunguye ndetse ngo no mu mabisi atwara abagenzi baribaza impamvu y'izi ngamba zikomeye kandi abasiporutifu ngo aribo baba bafite ubuzima bwiza kubera ko bakora siporo bacuruze mu masoko ntabwo bakina baracuruza abacuruza aba n'abagura bose bari kwinjira mu masoko transport nuko nubwo ariko byakagenze rushkoma ntabwo byumvikana uburyo abanyamupira aribo ariko se ugiye kureba ureba ufata niba ugitega bisi reba muri bisi ukuntu abantu bagenda begeranye hari uwo babaza teste covid reba mu masoko ukuntu abantu baba babyigana reba muri gare ukuntu abantu babyigana urebe umubare urafunguye insengero zirafunguye aho bose nta izo kondisiyo nazo bashyiraho noneho wakompara stade n'isoko niyo haba hari abantu begeranye cyane bashobora kuba muri risike yo kwanduzanya kurusha ahandi impamvu bayashyira kuri siporo ntabwo ndi kubyumva njyewe impamvu hazo amabwiriza akakaye gutyo niki ubona wasaba minisiteri ni ugushyira mu gaciro bakareba yuko agaciro futuboro ifite no kureba yuko abakinnyi b'umupira badafite anatomi itandukanye n'abandi banyarwanda kuko covid uko ifata amarembo nabo ni kwibafata kereka ko kuri bo bafite n'akarusho ko ari abatrete bafite ubudahangarwa bushobora kuba buri hejuru bitewe na levo y'umubiri wabo aho uri natekereza yuko mu by'ukuri hakwiriye kurebwa uburyo iki cyemezo gisubirwaho sinyo twebwe tukabona ko tutari kapabure kuba izo ngamba kwa
kwagura ubushobozi bwo kuzubahiriza. Icyo dusaba ni uko nyine Ministeri ifite siporo mu nshingano ndetse na Ferwafa bashyiraho amabwiriza asa ameza cyo kimwe n'amabwiriza abandi baturage bakurikiza, abandi banyarwanda bakurikiza. Ubundi amakipe yabwiwe ko ategetswe kubahiriza amabwiriza yo kwirinda ikwirakwira rya COVID-19 arimo gushumbikira abagize ikipe bose ndetse n'abakinnyi bose bakaba hamwe no kubapimisha rapid test byibuze inshuro ebyiri mu cyumweru nyuma y'amasaha 48. Ubuyobozi bwa Ferwafa bwavuze ko ikipe yumva itazubahiriza aya mabwiriza yatanzwe uko yakabaye ubwo izasezera. Izi ngamba zikaba zarashyizweho nyuma y'uko Ministeri ya Siporo ihagaritse imyitozo n'amarushanwa bigengwa n'ingaga za siporo mu gihe cy'iminsi 30 ihereye ku itariki ya mbere Mutarama 2022.